Kugenda babanza buri shuri muri ndahariranye. Twembi twajya imageragere, najya mageragere cyangwa wowe ukajyayo. Twafatafashe mu kibuno, dufatafata mu kwaha, dutumaho ba chairman, dutuma ba camarade, dutuma n'abandi n'abandi. Ariko muri ndahari, reka nkubwize ukuri, aho kugira ngo abana bagiye muri kujya ku ishuri muri ndahariranye, nasanga bajya ahandi mageragere. Wowe urafata channel z'abantu, ugafata ibyana, ukabwira ngo riri kuri destroy ama channel y'abantu. Wowe warangiza ukanyihamagaza koro. Ufite strike zingahe muri dashboard? We mfite ngo ufite iki? Maze gusobanukirwa impamvu. Ariko mbabwize ukuri, mbabwize ukuri, mbabwize ukuri, nibiba na ngombwa ushobora kuzaba igitambo muri social media. Nibiba na ngombwa, bibaye ngombwa, nzaba igitambo cy'aba social media influencer. Banyarwanda, banyarwandakazi. Ndakubujije, ntabwo nkwambuye. Claude, ntuzakinire ku mazina y'abantu. Claude, kuba social media influencer birakorerwa, ntabwo ubyuka mu gitondo ngo ubyite waba ushitawe. Urumva, ntabwo ubyuka mu gitondo ngo wite social media influencer, cyangwa ntabwo uzi definition yabyo. Se pasiteri ya influence iki? Abantu kujya mu ijuru. Impamvu. Ariko mbabwize ukuri, mbabwize ukuri, mbabwize ukuri, nibiba na ngombwa ushobora kuzaba igitambo muri social media. Oya se kandi. Nibiba na ngombwa, bibaye ngombwa, nzaba igitambo cy'aba social media influencer. Banyarwanda, banyarwandakazi, ngewe ndateza ubwega muri ndahariyene ba emayimpaya n'abariya bana yazanye kuri shop muri social media. Ntabwo twapfa, ntabwo twapfa. Niyo napfa, akaboko k'ibumoso kagira ikibazo, ariko ak'iburyo kasiga. Ibintu byo gukina, mujya gukina kwa basore ba nyoko, mukine na ba nyokorome, mukine na ba nyose na ba nyogosenge na babyara banyu, byahinduye isura. Ibindi byose bisigaye mbagome ese. Nakubwire saka, iyi mihanda iraryoshye bro. Kareze useka, Kareze. Abahanzi nibo bababaje, indirimbo zabo ziri kurebwa, abanyarwanda bibereye mu matiku. Mwarangiza ngo The Ben ngo afite igitaramo, ngo n'indirimbo ngo bita indabyo. Izo ndabo genda uzihereze abapfakazi, no sense. Claude uri niko Claude. Maze ngo gufata nubwo muri kubiseka, Claude arababaye. Cannabis si ikintu, kandi ibi ngibi byose bimaze guhindura isura, aho u Rwanda rwemerewe guhinga cannabis mu Rwanda. Uru rumogi muhinga rekera wa kigoryi we. Wumva rinda kumanura. Maze kwirinda imvange mfasha. Mbese cannabis ni leta yemerewe kuyihinga, abaturage ngo baze. Godfather amaze kwirinda imvange zitaca mu mazuru. None se Ariko mwawe. Niko. Aho. Ngo byishwe n'iki? No seri, urumva bafate bamwe mu nkeragutabara, urumva, bafate ikigo cya gisirikari bazungurutse iriya mirima yo guhingamo cannabis yo gukoramo Ya Nyungwe. Ahubwo barwiba, menya barwiba ahubwo barangaye. Bararwiba bro, bararwiba. None